Twababonye. Tubasi. Mubaho, ariko Shama urabadutwaye. We, bimeze bite? Meze neza. None se bakwita? Banyitanike. Ese ko uri kwishekeshwa nk'akagore kabyaye impanga? Nuko navuye mu rugo nariya, uko se wowe witwa? Ok, njyewe banyita Olivia. Ese ko uri kuvuga mba ndavuga uri kwiratwa, iwanyu ni he? Ahubwo se wowe ko uri kumbaza mu rugo, wabanje ukambwira iwanyu. Ese ubundi uri kugira ngo iwacu ni kure, dore iwacu ni hano gusa. Iwanyu ni hano, tukaba duturanye tutaziranye. Dore iwacu ni hano kwa kino gipangu cya 27. None se kiri ko kugenda ni ikihe? Ahubwo se ko uri kumbaza ikiri kungenza, wowe ikiri kukugenza ni ikihe? Njyewe mpamvu ikiri kugenda, nabuze icyo nkora. Gusa akana kangana nawe rero nako gashaka akazi. Ndakana ndakana se ka nyoko wananye inzara, cyangwa uravuga icyo urabona ndakana. Jesus, ngo iki? Mbese ko isi wiruka gutyo, nawe uri kubona nawe wikujijwe wabaye muremure. Ubwo rero nawe wipashije muremure, uri kubona wagize amabere yo kujya gukora akazi. Ikiboyi se, guhinga se, kuvoma se, ko mbona nta n'ikiduki washobora? Ubwo urashaka nk'akahe kazi wowe? He, akazi kanjye si byo birakureba. Eee, ngwiki? Ubwo se wowe uri kubona washobora nk'akahe kazi koko? Tuvugishe, tuvuge n'ukuri pe, ubu uri kubona wakora iki weho nko muri make? Hari akazi ufite se ngo ukandangire ruremba karaza kunanira? Yewe, ako mfite ko ntabwo wagashobora. Yewe, ngo ufite ako ntashobora? Buriya da ko ufite ntashobora, buriya ujya kuraya ukajya gukora akazi nyine, ako niko ntashobora. Ok, umva sister, njye ntabwo naje gucocorana nawe hano ngaho, ahubwo ndumva wowe twamenyanye. Ahubwo reka dutegereze hano turebe. Ahubwo dutegerereze hano turebe hari icyo turaza kubona aho wari wampereye. Ok, nta kibazo rero, reka dutegereze turebe nyine. Siko nigenge ndi gushaka abakozi, nkaba ndi kubona ari abana, abo bakozi ndabakuramo kabyara. Mumeze mute? Neza, sawa. Nta kibazo? Nta kibazo. Amakuru yawe? Ese ubundi ko wari wasubije imbere, ukaba wari wanze kunsuhuza, nsukije ngo uhaye? Uri kundeba nabi wewe, nta nubwo n'akazi abantu ndi gushaka ndakazi, wowe nta nubwo narimo. Dushaka noneho abo guha Ndi akazi. gushaka abakozi. Nyine. Kutanyazi kwishima kandi wari unsuzuguye. Oya nyine, hari ukuntu umuntu agira impanuka bikaza mu mubiri. Ubwo niko usanzwe uvuga? Oya. Uvuga nabi. Oya. Mbarate mbese ko ndi gutanga akazi, bimeze bite? Ako kazi se ubwo kameze gute, ngo njyewe ko ndi gushaka akazi hano ngaho nanjye ndi? Ahubwo naturangira vuba twibonere mba hari icyo twakwikuramo cyo kurya. Shaka ifosi yanjye yuzuye, urashobora gufitura wese. Jesus, ngo gutiyura wese? Mva we, njyewe ako kazi ntako nakora, no mu rugo ntabwo basengeye gutiyura wese. Rero kanibwirire uyu nguyu. Ngo mbwira ako kazi kawe uri gutanga. Akazi wowe ndaguha, ntabwo ndaguha ko kuvidura wese, kuko ntiwashobora ikiyede. Wowe akazi ndaguha ni ukwahirira ingurube. Inarira, njye ntabwo najya kwahirira ingurube. Urabona inzara zanjye zurazikeye, urabona n'abayisilamu banjye ingurube, ngo njye kwahirira ingurube? Ubwo munyiriye, hari akazi ndi gutanga, nimwirore ndagaha abandi. Hariya kuri komeza amabuno si nta bandi bari muri kujyana, mwe mwababaye mwenyine. Ahe, ariko ubwo nta n'isoni ufite? Urabona umukobwa nkanjye wize kaminuza nkarangiza ngo ngiye gukora toilette? Umva we, no mu muryango wacu ntabwo twigeze Ubuki ngo wajya ngo ubwo ngo ni ukujya kwahirira ingurube, basiga ubwo ugiye kurikomeza amabuno. Ariko aho kurikomeza amabuno, uragenda ubabwira ati bajye bakomeza ayo mabuno nyine, bajye bajya kwahirira izo ngurube. Njye ntabwo naretswe icy'iwacu, ndabikarabye ko genda. Nimurorere sha, ufite saburaga umukozi, nimwirorere. Ariko none abantu nabo bakigira isoni ngo ngiye kujya gutiyura wese. None ikiri kugusetsa mba ngo hagire umukino. Njya gushumbashumba, ngo njya kuba igishumba cy'ingurube. Wihangane umushumba we. Nyine ihangane ujya gutiyura wese. Nagenda ubwo se nta soni yari afite? Nyine. Umuntu w'umugabo utubyaye, ngewe ngo njya gutiyura toilette? Ndetse ntabwo wayitiyura ubwo se, kuko kujya kuragirira iyo ngurube ukajya uyiha ubwatsi bitaniye no kujya gutiyura wese. Ca mwe ntabwo mwashobora akazi. Utangiye kuducira urubanza se, n'ako kazi uraduha utarakatubwira? Eh, mwese mubigize indirimbo kano kanya? Siba ibyo se, birakureba. Eh, ahubwo mbonye abanyempano bagiye kuzajya baranyisekereza. Wiki? Ngaho tuza, by the way, watubonye se, tubaho se? Ewe sha, ntago mubaho tu, twigendere. Mwatubonye? Twababonye. Tubaho se? Mubaho, ariko shama urabadutwaye.